gatandatu Abafilipi 4 aravuga ngo no kuri 4 ngo uje mwishima umwami wacu iminsi yose, yewe nongeye kubivuga ati mwishime. Kuri 5 ineza yanyu imenywe n'abantu bose, umwami wacu ari bugufi. Kuri 6 timukagire ico mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye muzingingiye mushima. Amena. Amen, amen. Iri ni ijambo ry'Imana ryiza duhora turyumva. Ni ijambo Pawulo yandikiye Abafilipi, yabakundaga cyane, akababwira ngo azabasabira uko abonye umwanya n'uko abonye uburyo, akabasabira akabandikira uko bari inshuti ziwe. Imana ishimwe. Amen. Ageze aha ngaha arababwira ngo muze mwishima iminsi yose. Na Pawulo ubwiwe yarishimaga, ariko si uko atari afite ibibazo. N'abantu Abafilipi yababwiye ngo baze bishima iminsi yose. Muri iyo minsi yose barimo ingorane zitandukanye, ibibazo, gupfusha, kurwara, gusonza, kwambara ubusa, ariko aravuga ngo muri ibyo byose bihari muze mushima Imana, ngo muze mwishime. Imana ishimwe. Iyo umuntu yishimye, haba n'umuntu yakubwira nabi yishimye, ntiwubitahura vuba. Iyo umuntu yishimye uzugera muri ukumva nawe umerewe neza, ukumva uraruhutse, ukumva umuntu wakwishimiye, nubwo yakuraza ubusa ariko yakwishimiye, uzubona yakoze ikintu gikomeye. Ibyishimo ni ikintu gikomeye umuntu atakwizangiritse, Imana yo mu ijuru ikabigukorera. Umuvugabutumwa yari yatubwiye kuko ari mu mbuto z'umwuka imwe y'ibyishimo. Umubiri wacu ntugukunda kwishima buri gihe, uhura n'akantu gatoya ugatakaza ibyishimo, uhura n'akantu kadafatika ugatakaza ibyishimo, ikinini cyazagaho bikaba ibindi. Ariko ijambo ry'Imana twaravuze ngo tuze twishima buri munsi. Yego. Kandi ngo ineza yacu imenywe n'abantu bose, ntigagarukire ku bawe, izigenda igere no ku bandi. Imana ishimwe. Kuko ineza ya Yesu ntabwo yagarukiye gusa kuba bavukana cyangwa ko baturanye, yageze kure, niyo n'ubu ngubu tugiye tugenderamo kandi tugenda tuyivuga. Imana ishimwe. Amen, amen. Hano kuri 6 aravuga ngo ibyo mushaka ngo bimenywe n'Imana, ngo mubisabiye muzingingiye kandi mushima. Imana ishimwe. Amen, amen. Uyu ni umunsi w'amashimwe. Umuntu aratanga amashimwe mu buryo bwinshi, hari uririmba, hari usenga, hari uvuga, hari utanga ubuhamya. Kujya kose ni ugushima. Gushima Imana ni ugusobanukirwa n'ibyo Imana yadukoreye. Amen. Utarasobanukirwa wese simpamya ko yashima Imana, ariko umaze gusobanukirwa azashima Imana. Gushima Imana ni ukwiheza icubahiro. Gushima Imana ni ugukora ubushake bw'Imana. Kuko ni ijambo ry'Imana ribidusaba, si ibintu twihimbira, si ibintu byizana. Iravuze ngo tuze, Pawulo yaravuze ngo ibyo dushaka bimenywe nayo, ariko tuze dusenga twinginge nitugeze aho ngaho dushima Imana. Imana ishimwe. Amen. Uhoze uje imbere y'Imana ugahora usaba gusa ukinginga, ugasaba ukinginga, tubamenye ko wanashubijwe. Ariko iyo ugeze mu mwanya w'amashimwe uzumenya ko Imana hari ico yakoze. Imana ishimwe. Amen. Ugashima Imana ukavuga ngo Mana ndagushimiye kuzo wakoze, kandi yarakoze, bitabujije ko ibyago byoza n'ibindi. Biravuga ngo mu kuboko kw'Imana twakiramwo ibyiza n'ibibi. Ariko ngo muri zo zose duhure dushima. Niyo mpamvu igaragaza ko turi mu isi, nuko rimwe duhura n'ibintu bibi. Ubu ni byinshi cyane, impfu zabaye nyinshi, indwara zabaye nyinshi, amagambo yabaye menshi, urwango rwabaye rwinshi, rwabaye rusubira inyuma, ariko nabyita Cyane. ariko twebwe bakomeje kuja imbere, twe tumenye ko tugomba gushima Imana yadukoreye byinshi. biriya bindi wenda byari kuduhitana ikaturindira, atari uko natwe twaritse kubaba, twababaye, twahuye n'ibintu bikomeye, ariko Imana yo mu ijuru igakomeza imitima yacu ikatwibutsa kwishima. Imana ishimwe. Tukaba dushimye Imana cyane kuzo yakoze ni byinshi, yaragukoreye byinshi, yankoreye byinshi, yadukoreye byinshi, no kuza no konyine n'ishimwe ry'Imana. Iri teraniro rihuje abantu bose, riterwa y'amashakuri ngo abangaba ntidusengana. Iri teraniro ryahujwe n'umwuka w'Imana. Aya ni amashimwe ku Mana. Hari benshi cyane batugira aho bateranira kubera kuguma gutatana, hari benshi bagize irungu, hari benshi
imana yakoreye ibintu bakaba bagarurira amashimwe y'imana ariko bageze hano barabohoka bavuga amashimwe y'imana imana ishimwe abaje bose rero bakaba bifuje kumenya gushima Imana kuko ni ibanga rikomeye gushima imana kandi kubona ngo uriho urahumeka ariko ntuzubasha gushima imana uba ndashima kandi ubuzibone utarahumuka ariko nabyita ariko iyo umuntu amaze kumenya ko yateye intambwe uzi umenya no gushima imana rero dushima imana kuko imana yatugiriye neza imana yarazanye imana yanzanye twese turi hano kuko kumva ijambo ry'imana nta kindi iteranije si ubundi rubanza ariko ni ugushima imana ibikorwa byose bikubiye mu mashimwe y'imana imana ishimwe reka tugere mu wundi mwanya mwiza wo kumva abashima imana imwe nk'uko bimeze turumva venagatimbirizo kuva kuri Goma ashime imana yo mu ijuru kuzi imana yamukoreye ni karibu